umuntu atekereza cyangwa igihugu cyangwa abantu batekereza kwibohora ari uko baboshywe. Baboshywe biturutse ku mibereho mibi, biturutse ku buyobozi bubi, ibyo byose n'Abanyarwanda bahuye nabyo. Ibihe by'ingenzi cyangwa impinduka, impamvu zaba zaratumye hatekereza urugamba rwo kubohora igihugu ni nyinshi, ariko navuga iz'ingenzi. Ugiye mu mateka yacu, u Rwanda mbere y'umwaduko w'abazungu cyari igihugu gifite gituwe n'abantu basangiye umuco, basangiye ururimi, bafite ubumwe, ari nabyo byatumye babasha guhanga iki gihugu, bakacyagura, bakakigira kinini kurusha uko uyu munsi tugifite. Kuko uyu munsi tugifite hari intara twanyazwe n'abakoloni. Abazungu bamaze kuza, ikintu cya mbere bihutiye kwari uguta gusenya ubumwe bw'Abanyarwanda, gusenya ubunyarwanda, ari naryo pfundo ry'ubumwe bwacu. Inyigisho zabo z'amateka agoretse zerekaga Abanyarwanda ko bakomoka ahantu hatandukanye, ko ntacyo bapfana, ko Abatutsi bakomotse muri Ethiopia, ko Abahutu bakomoka muri Chad, ko Abatwa bakomoka mu mashyamba ya Ituri. Ibyo kwari ukugira ngo Abanyarwanda badakomeza kwiyumva ko ari bamwe. Bigendana n'impinduka mu buyobozi, igihe bashakaga bazabafasha kuyobora igihugu cy'u Rwanda, bahitamwo gukoresha bamwe mu miryango y'abatware b'Abatutsi, abari bo bagira abashefu n'abasushefu. Uko kutiyumvamo rero ubumwe byakomeje gushimangirwa n'inyandiko z'abazungu batandukanye cyane, kandi byagize ingaruka mu gihe cy'urugamba rwo gushaka ubwigenge. Igihe Abanyarwanda bari barangajwe imbere n'umwami Mutara Rudahigwa, batangiraga kwandikira Leta Mbiligi bayisaba ubwigenge. Muri icyo gihe nibwo Ababiligi bayoboraga iki gihugu, bategekaga iki gihugu bafatanyije n'abamisiyoneri, batangiye kwigisha bamwe mu Bahutu bari barize amashuri, babumvisha ko batajya muri iyo nkubiri yo gushaka ubwigenge, ahubwo bagiye kubafasha bakikuraho Abatutsi, bakabakura muri iki gihugu bakamenesha. Uko kutumva ibintu kimwe no kushimangira amacakubiri nibyo byabaye intandaro yo gukomeza gusenya ubumwe bw'Abanyarwanda. Byakurikiyeho no kushinga amashyaka nyuma y'itanga ry'umwami Mutara Rudahigwa. Amashyaka yashinzwe mu kwezi kw'icyenda kwa 59. Abahutu bari barigishijwe n'abazungu bashinga amashyaka ya Prosoma na Paremutu. Ayo mashyaka uko ari abiri ntabwo yashakaga independence. Iyo yaravugaga ngo no, twebwe nta independence dushaka, ikibazo cyacu n'Abatutsi, nibatuvire mu gihugu, nibave ku butegetsi bagende. Hakaba ishyaka rindi rya Inari, iryo ryarimo Abanyarwanda bose, Abahutu n'Abatutsi. Iryo abazungu barazimanganyije, bamwe mu bayobozi babo baricwa, abandi barahunga. Kuva muri mirongo ku itariki ya mbere kwa 11 59 niho hatangiye ubwicanyi. Bitewe n'uko abazungu bari babonye imbarutso y'uko umwe mu barwanashyaka ba Paremutu bitaga Dominique Mbonyumutwa yaje gutongana n'abantu muri Inari, baramusagarira bararwana. Ubwo impamvu yo kwica Abanyarwanda, yo kwica Abatutsi igihugu cyose ngo barahorera Mbonyumutwa. Yarakomeje muri 1661, abazungu bategura amatora ya kamarampaka. Ayo matora yirengagiza umwanzuro wa Loni wavugaga ko umutekano ugomba kugarurwa mu gihugu, inzego z'igihugu zigomba gusubiraho, n'abahunze bagataha. Ibyo rero Ababiligi ntibabikoze, ayo matora barayakoresheje, Paremutu iratsinda, u Rwanda rubona ubwigenge ku itariki ya mbere Nyakanga 1662, Kayibanda Perezida wa Repubulika. Ariko ntiyagira icyo ahindura mu byo abazungu bakoraga. Yakomeje agahunda yo kwibasira Abatutsi, kubica no kubamenesha. Byaje gukomera 1663, igihe igitero
kinyenzi kibaye mu kwa 12 bucya Noheli ba inyenzi ziratsindwa ingabo z'ababirigi ziri kumwe n'abanyarwanda bamwe baramaze gutorozwa batsinda inyenzi zisubira iyo zavuye Burundi ariko abyari imana atanga amabwiriza nako kayibana atanga amabwiriza yuko abatutsi bagomba gupfa igihugu cyose batutsi barongera apfa ari benshi bibyarakomeje byongera gukomerera 73 73 bajya mu mashuri bajya mu kazi ahantu hatandukanye bongera kwica abatutsi barabamenesha hanyuma ku itariki 5 nyakanga Habyarimana kubita kudeta akuraho kayibana nyuma ya kudeta ntacyo Habyarimana yahinduye ahubwo mwivangura rishingiye ku moko yongeye ivangura rishingiye ku turere ibyo bintu rero ayo mateka ya dusigiye ibibazo bikomeye cyane yasize ibibazo bibiri mu banyarwanda bikomeye hari ikibazo cy'amacakubira ari mu gihugu hagati ariko hakaba n'ikibazo cy'ubuhunzi impunzi z'abanyarwanda zitemerewe kugaruka mu gihugu cyazo hatekerejwe urugamba rwo kubohora igihugu muri 79 havuka ishyirahamwe rya RANU rishinzwe n'abanyarwanda bari barahungiye bari baravuye Uganda bahungira Kenya Rwandese Alliance for National Unity ariko nta kintu kinini ryagomba kugeraho kuko ntiryari rifite aho rikorera ntiryari rifite ubwisanzure imbaraga zaje kuboneka muri 1977 hashinzwe 1977 hashinzwe umuryango wa RPF hari ku itariki 25 z'ukwa 12 RPF yihe intego zo gukomeza kubwira leta y'u Rwanda n'amahanga ko igomba guhindura imitegekere yaranze u Rwanda kuva 1959 kugeza icyo gihe no gukemura ikibazo cy'ubuhunzi ariko ntibyakunze RPF yari ifite gahunda yo kuvuga ngo nidukomeza kubwira leta y'u Rwanda nitugira imana izabyumva ariko nibidakunda amahitamo ya nyuma tuzajya mu rugamba tuzajya mu ntambara kugira ngo bajye mu ntambara rero hagomba gutegurwa uburyo ntambara izaba nuko hatekerejwe ishami rya RPF rya gisirikare ari ryo bita RPA ariko barishyiraho mu bitekerezo baravuga ati tuzaba dufite branch ya gisirikare ya RPA hanyuma barakomeza igi gisubizo kibuze babona nta yandi mahitamo hafatwa icyemezo ku itariki ya mbere ukwakira urugamba rwo kubohora igihugu ruratangira muri urwo rugamba rero ni urugamba rutari rworoshye ni inzira y'inzitane niko nayita kubera ko ku itariki 2 twagize ibyago dupfusha umuyobozi dupfusha chairman RPF yagize ibyago na RPF ipfusha umuyobozi umuyobozi asi urupfu rwe rusiga icyuho mu miyoborere no mu mirwanire bigenana nuko leta y'u Rwanda imbaraga zayo ziyongereye kubera ko yabonye ubutabazi kuko nyuma y'iminsi 3 ingabo za Zaire zaje gutabara haza ingabo z'u Faransa haza ingabo z'u Bubiligi uko RPA yendaga irwana igacika intege abarashwe ntibagiraho bivuriza amasasu yashira ntibabona yandi niko imbaraga za leta y'u Rwanda ziyongera RPA rero guhera ku itariki 2 kugira ku itariki 30 yari mu bihe bibi cyane mu bihe by'akaga byaje rero RPA gusa nkaho isubira ku murongo ari uko nyakubahwa perezida wa Repubulika aziye akaza kugoboka urugamba kuko rwatangiye adahari yari muri Amerika mu masomo abyumvise araza aho nyakubahwa perezida wa Repubulika agarukiye akaza akagoboka urugamba yasanze RPA
iri mu bihe bibi cyane. Yasanze inkomera ari nyinshi, yasanze abantu bapfuye ari benshi, yasanze nta buryo, nta strategi zihari nziza zo kuyobora urugamba. Yaraje rero urugamba araruhindura, intambara abanza guhindura aho RPI yarwaniraga, ayikura mu Mutara kubera ko ni ahantu h'umukenke. Iyo urwana n'abantu rero bakurusha ibikoresho, bafite za blende, bafite za kajugujugu, wowe nta bikoresho ufite bikomeye, urapfusha cyane, bashobora no kukumaraho mu minsi mike. Arareba asanga intambara yo mu Mutara idashoboka, ategeka ko ingabo zihava zirimuka zijya mu misozi ya Byumba. Ku itariki 30 leta ya Habyarimana ikora n'iminsi mikuru kubera ko babonaga ingabo za RPI zigenda zisubira inyuma. Aravuga ati buriya urugamba rwarangiye, batsinzwe. Ariko nyuma y'iminsi 5 babateye gatuna, bitungura leta y'u Rwanda, biravuga ati buriya inkotanyi ntabwo zashize nk'uko twabitekerezaga. Nyuma ya gatuna hakorwa n'izindi operasiyo za Kaniga n'ahandi, ariko noneho mu buryo butari nk'ubwa mbere, kuko chairman wa high command nyakubahwa perezida wa Repubulika yaravugaga ati ubu imirwano igomba guhinduka, ni ukurasa ahantu twihuta kandi tukahava twihuta. Ibyo rero byatumye abantu RPI yapfushaga n'inkomere yagiraga zigabanuka, kandi na morale y'abasirikare igenda yiyongera. Hakurikiyeho igitero cyo mu Ruhengeri ku itariki 26 z'ukwa mbere 1991, igitero cyatumye RPI yongera kumvikana. RPI, ingabo za RPI zafunguye abafungwa b'abanyapolitiki n'abasirikare bakuru bari bafungiye mu Ruhengeri n'imfungwa zose. Bamwe bajyana na RPI, abandi basubira iwabo, ariko kiba ni igitego gikomeye cyane yari yesheje. Nyuma hakurikiyeho operasiyo zo mu Birunga zaje gukurikirwa n'izindi zo mu Mutara, zaje kuvamwo kubona ahantu hagataka RPI ibamwo bitaga gasantimetero, ikarwaniraho ingabo za Habyarimana zikora uko zishoboye kugira ngo zihabakure. Biranga biza no kuvamwo nuko nyakubahwa perezida wa Repubulika atekereza no kwagura front, izo ngabo zikagura aho zarwaniraga, ari nabyo byatumye 92 hagabwa igitero cya Byumba cyasize RPI ibonye ahantu hanini cyane ho gukorera. Iyo urebye ahantu bita za Rubaya, hafashwe icyo gihe, niho hari ibitaro bya RPI bikuru, niho hari amastowa, niho hari amagaraje, wajya hirya ku Murindi niho hari icyicaro cy'abayobozi, ari chairman, ari vice chairman, wakomeza hirya za Rushaki niho hari production, ukagenda ukajya za Karama niho hari za training. Ibikorwa byose by'umuryango wa RPF aho ngaho Rubaya, ni naho hari ishuri ryigisha abakada bitaga political mass mobilization. Ibikorwa byose bya RPF byaratangiye byinjira mu Rwanda, abantu bakaza gusura RPF, abanyamuryango bakaza, ibitaramo biraba, za fundraising zirakorwa, RPI iragenda itera imbere. Icyo gitero cya Byumba nanone nicyo cyagondoje leta y'u Rwanda. Hari harabayeho kugerageza imishyikirano itandukanye, ariko leta y'u Rwanda ntibyumve. Ariko kubera ko babonaga imbaraga zigenda ziyongera, baremera bajya mu mishyikirano, banemeranya ko RPI ibintu yasabaga cyane cyane ku ikubitiro kwari uguhagarika ubwicanyi, kwari uguhagarika inyigisho zihamagarira Abahutu kwica Abatutsi, kwari ukutibasira abantu bose batavuga rumwe na leta ya Habyarimana, n'izindi ngingo zose bagiye bavugaho bazemeranyaho. Banemeranyaho hajya leta y'inzibacyuho ihuriyeho n'ingabo zikavanga. Muri uko kumvikana, ingabo za RPI zagomba kuba ari 40%, ingabo za FARDC 60%, no muri gendarmerie bikaba uko nguko.
hanyuma ibyo biremeranywa baza no kwemeranywa 93 ariko ibyo bumvikanye ibyo RPS bagasiko byose byakurikijwe inyigisho ziryanisha abantu zihamagarira abahutu kwica abatutsi hano zarakomeje ku buryo byavuye mu bwicanyi bwakorewe mu bigogwe za kibirira za statistiki no mu bugesera ari nabyo byatumye chairman wa RPA high command afata icyemezo cyo gutangiza operations zo kwitariki 8 irwano yo kwitariki 8 yarengaga ku masezerano yo guhagarika imirwano kubera ko ibyo yasabye ibyo RPF yasabye bitakurikijwe iyo ntambara RPF yafasha ahantu hanini ariko mu rwego rwo guha wo kubaha amasezerano na nabahuzaga RPA na leta basaba ko RPA yasubira inyuma ubwo chairman high command yategetse ingabo zose za RPA gusubira inyuma zikava mu birindiro zari zafashe ari nako havutse akarere katarangwamo imirwano katarangwamo n'abasirikare bitaga DMZ ako karere mu kuvuka nuko muri ko gusubira inyuma RPA yatanze condition ivuga ngo aha turi buve ntihagira ingabo za leta zihajya ubwo rero niko baremye ako karere bitaga DMZ kaza haza gushyirwa mu mutwe w'ingabo zihagenzura bitaga GOM wabanje kuyoborwa na n'umujenerali bita Hashim Bida mu Tanzania aza gusimburwa n'umujenerali w'umuta umu Nigeria bitaga Ekundayo Paley iyo GOM yarangije ibikorwa byayo minuari itangiye gukora imishyikirano ya Arusha yageze ahirasimwa bayemeranya ko leta ijyaho hanyuma muri uko kujyaho rero abaministri n'abadepite ba RPF bagomba kujya muri leta y'izibacyuho bagomba gukorera Kigali gukorera Kigali rero bagomba kuba bafite umutekano urebye uko mu gihugu byari bimeze nta wari kwizera ko wari kubohereza Kigali ngo bazabe aho niho rero RPF yasabye ko hagira ingabo za RPA zazabarinda habaho kumvikana umubare baza kumvikana umubare wa 600 hakuriyeho ikibazo cyo kuvuga ngo bazaba hehe RPF leta y'u Rwanda ikavuga ngo bagembura buturo hari yahubatse SFB ariko abayobozi ba RPA barabireba muri strategie za gisikare bona tari ahantu habereye cyane ko babonaga ko leta iri witegura intambara yindi babona ari ahantu kuzaharwanira bitakoroha bahanze leta y'u Rwanda iti noneho ni mu gikambi kambi naho baza kuhanga bemeranya kujya muri CND ahari ingoro y'inteko nshinga amategeko aho muri CND ingabo zirahaza zizana nabo banyapolitike icyagomba gukurikiraho ni ugushyiraho leta nk'uko byemeranyijwe mu masezerano ariko haza kuba imbogamizi ari nayo yatumye Habyarimana arahiza leta ararahira we ariko leta ntiyarahira kubera ko yashakaga ko abantu ba CD bishyaka rya CDR bagira imyanya muri leta CDR rero ryari ishyaka ryavutse kugira ngo ryihutishe genocide n'umugambi wayo ryigishaga ku manywa y'ihanga uburyo abatutsi bagomba kwicwa bagashira RPF ikavuga ati ntabwo twabana n'ishyaka muri leta rivuga ibibi ryigisha ibibi riryanisha abanyarwanda Habyarimana bigira urwitwazo yanga kurahiza leta icyakurikiyeho hahamagawe inama Arusha y'akarere y'abayobozi b'akarere kugira ngo barebe icyo kibazo cyakemuka iyo nama irangiye ku itariki 6 nibwo Habyarimana yagarutse indege ye iza kuraswa ari kumwe na perezida w'u Burundi Ntaryamira iyo ndege imaze kuraswa ikintu abantu bihutiye yaba ari abayobozi ba bo muri leta ya Habyarimana yaba ari amaradio RTLM na Radio Rwanda
bavugaga ko ingabo za RPA zavuye muri CND arizo zagiye kurasa iyo ndege. Bati rero bakavuga bati abatutsi bishe Habyarimana bagomba kubiryozwa. Mu by'ukuri si ukuri. Urebye imitwe y'ingabo yari muri Kanombe hariya n'abasirikare bari bahari uko bangana, nta muntu wari kuva muri CND ngo agende ajye kurasa indege hariya. Hanyuma ibyabaye biraba, abantu batangira gupfa tariki 6, tariki 7. Ubuyobozi bwa RPF bakoze ibishoboka kugira ngo bubwire iyo leta yari yagiye yitaga leta y'abatabazi guhagarika ubwicanyi, ariko biranga nta gisubizo cyabonetse. Ku itariki 7 nanone ni nabwo izi ngabo zari zirahangaha n'abanyapolitiki bacu batangiye kuraswaho, bakaraswa n'imbunda za ziri Kanombe n'iziri Rebero. Hafatwa icyemezo rero cyo guhagarika genocide kw'abantu barapfaga mu gihugu cyose. Iyi batayo rirahangaha niyo yabanje guhabwa amabwiriza yo gusohoka, ikirwanaho ikagira nabirokora. Irarwana iminsi 3, ku munsi wa 3 ingabo zaje gutabara ziva mu majyaruguru nibwo zageze muri uyu mujyi. Mvuze mu magambo make uburyo izi operasiyo zo guhagarika genocide zagenze. Hari Sad Battalion yari hano yahawe amabwiriza yo gutangira kurwana, kuko nta yandi mahitamo yari yatangiye kuraswaho, iratangira rwana igira nabirokora. Ariko n'abasirikare bari mu bindi bice mu majyaruguru mu burasirazuba bahabwa amabwiriza yo kwitegura no gutangira guhagarika genocide. Hari rero axis 6, hari amatsinda nk'atatu uturutse Byumba uzi Kigali. Ingabo za RPA zari mu mitwe 5, hari iyitwa Alpha Combined Mobile Force ya General Kaka, hari Bravo ya Colonel Dodo, hari 21st ya Colonel Musitu, hari 101 ya uyu munsi ni General cyo gihe ari Colonel Muhire. Batariyani zari 5 zihabwa amabwiriza yo guhaguruka ziva Byumba zigana i Kigali. Intego kwari ukurokora abicwaga guhagarika genocide no gutera ingabo mu bitugu izindi ngabo za RPA zari zihano zari zatangiye kurwana. Wajya mu burasirazuba naho hari unit 2 yitwaga 7C ya Ret Kano Bagire, hakaba na 157 ya Afande Bingira, General Bingira cyo gihe Lieutenant Kano, nazo zahawe amabwiriza yo guhagurukaho zari ziri zizamuka Nyagatare Gabiro zikomeza zigana Kayonza. Wajya mu bice bya Ruhengeri ho RPR hafite unit imwe bita Gacari ya Colonel Tadeo Gashumba, iyo yahawe amabwiriza yo gukora operation yo kurokora abantu, ariko ntabwo yagomba kujya mu mujyi wa Ruhengeri kuko mu mujyi wa Ruhengeri hari ingabo nyinshi cyane. Ariko operation Cari yakoze yatumye za ngabo zo mu Ruhengeri zitaza gutabara i Kigali. Ubwo rero iyo mirwano yo guhagarika genocide itangira gutyo. Ari aba bageze i Kigali nyuma y'iminsi 3 batangira kurwana, ari baba ndi mu burasirazuba barazamuka bageze i Kayonza, 7C ihabwa amabwiriza yo kudakomeza urugendo rugana i Kibungo ahubwo ikata iza Rwamagana, ari nako kuza igana i Kigali, ni nayo yaje no gutunguka ku kibuga cy'indege. Bravo yurira kuri Jari, 59 iramena igana za ntuza za Nyamirambo. Intambara itangira ityo. Intambara yo guhagarika genocide
yari intambara iri mwebyiri. Kwari kurwana n'ingabo za leta, kurwana n'interahamwe n'indi mitwe y'abaturage hawe intwaro, hanyuma mukanashaka bakanashaka n'abantu barokora. Ibyo rero RPI yagiye ibikora muri za operation zitandukanye, nka operation ya Saint André hakuwa abantu, ari Saint Famille hakuwa abantu, ikabwayi nuko n'ahandi hose. Intambara yarakomeje ariko RPI igenda itera imbere mu mirwano, ingabo za FAR nazo zigenda zineshwa. Byageze ku itariki enye zitsinzwe, umujyi wa Kigali urafatwa, na Butare irafatwa, n'ahandi hose hasigara igice Abafaransa bari barigaruriye bitwaje gukora operasiyo bise ngo ni operasiyo yo kurokora abantu, operasiyo Turquoise. Ariko mu by'ukuri kwari kugira ngo bahereze uburyo izo ngabo bazifashe, kuzifasha n'ibyanga, ahubwo zihunge zinyura aho bigaruriye kugira ngo zongere zitegure kugaruka. Genocide guhagarikwa ku itariki zirindwi, itariki enye z'ukwa karindwi, ariko muri operasiyo Turquoise aho bahungaga bagana muri Congo muri Kivu zombi, nanone bakomeje kugenda bica abantu. So urwo rugamba rwo kuhagarika genocide no kubohora igihugu rwagezweho ku itariki enye z'ukwa karindwi.